Shalom, shalom, hobe hobe cyane. Ndabaramukije mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha, Imana ibatangaze, Imana ibiyereke, Imana ibasetse. Ndabashimira uburyo mukomeje gusengana nanjye, isengesho ryanjye ni isengesho ryawe, uburyo mukomeje kurikurikira, uburyo mukomeje kuryumva. Imana ibatangaze, Imana yumve gusenga kwanyu. Ndibwira neza ntashidikanya ko mu minsi mike muza kumpa ubuhamya, tuza gusangira ubuhamya bw'imirimo y'Imana mu buzima bwanyu, mu buzima bwacu n'abacu n'ibyacu. Ndabakunda cyane rero, Imana ibahe umugisha. Uyu munsi turasenga isengesho ryo gusubira mu mugongo w'Imana. Ndifuza ko Imana igusubiza mu mugongo, yongera kuguheka. Imana iguheke, uhuye n'ibirushya byinshi, uhuye n'ibigeragezo byinshi, ariko Imana yo mu ijuru ni Imana iheka, ni Imana ifite umugongo. Imana twakurikiye ni umubyeyi, Imana dusenga ni umubyeyi, ni Imana ifite ingobyi, ni Imana ijisha igakomeza, ni Imana iheka. Haleluya! Imana yacu iraheka. Turasengera muri Yesaya, igice cya Yesaya 46, uhereye ku murongo wa 3 ukageza ku wa 4. Reka dusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo: "Nimunyumve mwa nzu ya Yakobo mwe, namwe abarokotse bo mu nzu ya Isiraheli mwe, abo nahetse mukiri mu nda, nkabaterura mukivuka, nkabageza mu zabukuru, ndiwe. Muzarinda imvi ziba uruyenzi nkibaheka. Ninjye waremye, ninjye uzaheka, ni koko nzaheka kandi nzajya nkiza." Haleluya! Imana irarangurura, ivuga ijwi rirenga, iravuga ngo: "Nimunyumve mwa nzu ya Yakobo mwe, nimunyumve bwoko bwanjye, nimunyumve, nimukangukire kunyumva, namwe abarokotse mu nzu ya Isirayeli mwe, namwe abarokotse ibyago n'amakuba, abarokotse intambara z'uburyo butandukanye, abarokotse ibigeragezo by'uburyo butandukanye, abarokotse mu maboko y'umugome, nimunyumve." Uwiteka ararangurura, aravuga ngo: "Nimunyumve, nimunyumve, nimunyumve, abo nahetse mukiri mu nda, nkabaterura mukivuka, abo nahetse mukiri mu nda." Nshuti y'Imana, igihe wari ukiri mu nda ya mama wawe, ntabwo mama wawe wari ugutwaye mu nda wenyine, Imana yari iguhekeye mu nda y'umubyeyi. Igihe mama yagutwitaga amezi 9, Imana wari mu mugongo w'Imana, Imana yari iguhetse. Aravuga ngo: "Abo nahetse nkabaterura." Imana yaraguteruraga, Imana yarakurindaga, Imana yabanaga namwe. Aravuga ngo rero ngo: "Nkabaterura mukivuka." Tumaze kuvuka, tuvuye mu nda, twakirwa n'ibiganza by'Imana. Umaze kuvuka, igihe ababyeyi bakwakiraga, igihe impundu zavugaga, no mu ijuru impundu zaravugaga. Oh haleluya! Ubwo umubyeyi yabonaga umwana, ubwo umubyeyi yakwakiraga mu biganza bye, Imana nayo yarakwakiriye. Imana yari iri aho hafi, itega ibiganza irakwakira, ngo abone ateruye mukivuka, mukiva mu nda z'ababyeyi banyu. Ninjye wabakiriye, ninjye wababeshejeho, ninjye watumye mubaho. Naraguteruye, ndakwitegereza, ndangije ndagutunganya, ndakubwira ngo baho. Ijambo ry'Imana muri Ezekeri 16 haravuga ngo: "Nubwo uri mu ivata ryawe, ubeho." Nshuti y'Imana, Imana yaguteruye ukiri mu ivata, Imana yaguteruye ukiriho amaraso, Imana yaguteruye utarambikwa akambaro k'impinja, utarambikwa Pampers cyangwa iranje. Imana iraguterura, ngo iguterure ukivuka. Mu biganza by'Imana niho wakiriwe ukivuka. Imana ikwaturaho amagambo, Imana irakuvugaho, Imana irakwambika, iragusiga. Haravuga rero, arangurura ngo: "Nimunyumve yemwe abo nahetse mukiri mu nda z'ababyeyi banyu, mukiri mu nda za ba mama, yemwe abo nateruye mukivuka, nimunyumve, munyumve, ngo nzabageza, ngo nkabageza mu zabukuru, ndiwe wa wundi wabateruye muri impinja, nkabageza mu zabukuru, ndiwe, ndi wa wundi, ndi Uwiteka." Haleluya! Ngo: "Muzarinda imvi ziba uruyenzi nkibahetse." Imvi zanyu zizarinda ziba uruyenzi nkibahetse. Ese nshuti y'Imana, uracyabyizera? Imana yaguteruye, ikaguterura, ikaguheka ukiri mu nda ya mama wawe, ikaguterura ukivuka, n'uyu munsi iracyaguhetse. Nshuti y'Imana, ntabwo yaretse kugukurikirana. Imana yaragukurikiranye umunsi ku wundi, ikurinda amanywa na nijoro, iraguhisha, ikubararaho, ikajya iguterura, ikajya iguheka, ikajya ikuhagira, ikakwambika, ikagusiga. Ntabwo izakureka, ntabwo yakuretse, nshuti y'Imana. Muri ibyo hari ibyo aravuga ngo: "Oh haleluya," ngo ntabwo yakuretse, ntabwo yakwibagiwe. Nubwo bimeze bityo, hari Imana nyamana. Haleluya! Ntabwo Imana yakuretse, ntabwo yakwibagiwe. Nubwo bimeze gutyo, nubwo uri buca mu bikomeye, nubwo wagiye kure, nubwo uri ahantu utumva ijwi ryayo, nubwo uri ahantu utayibona, ariko ntabwo yakuretse, ntabwo yakwibagiwe, nshuti yanjye. Iracyagutegeye amaboko ngo yongere iguterure, iracyagutegeye amaboko ngo yongere igusubize mu mugongo. Iracyajisha, iracyaguna ingobyi, irashyira mu muguno kugira ngo ijosi ryawe ritavunika, kugira ngo ijosi ryawe ritagwa. Iracyafite ingobyi, iracyashyira mu muguno, iragutegereje, nshuti y'Imana. Hari ibintu byinshi byagiye bidukura mu mugongo w'Imana. Hari ubuzima, hari ibihe, hari abantu, hari ahantu, hari imibereho yagiye idukura mu mugongo w'Imana. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo nta muntu uzabasha gupfupfunyura intore zayo mu biganza byayo. Nshuti yanjye, nta muntu, nta dayimoni, nta Satani wagupfupfunyura mu biganza by'Imana. Ni nako nta muntu, nta na dayimoni wakujishura mu mugongo w'Imana. Ubwo butware yabukura he? Ubwo bushobozi yabukura he? Ntaho yabuvana, nshuti y'Imana, kereka twebwe twenyine duhinduka ubwana bw'inkubaganyi, duhinduka ubwana butumva, tukijishura, tukabwira Imana ngo: "Ngiye shyira hasi, ndarushye." Murabizi, abana batoya, hari ubwana bukubagana bwanga umugongo, ubwana bukanga umubyeyi, akagumya akabembereza, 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 ariko nshuti y'Imana akanga, akanga, akamunanira, akarira cyane ngo: "Shyira hasi." Hari igihe duhinduka buriya bwana bwanga umugongo w'Imana, tukarira, tukazutaguza Imana. Imana ikavuga ngo: "Ihangane," ikabimbereza, igakoma, igakomakoma, ariko tukanga, tukavamo, tukanga, tukayibwira ngo: "Dushyire hasi, turumva turushye, turarushye, dushyire hasi, turashaka kwimenya, turashaka kwikinira, turashaka kujya mu byo dushaka, turashaka gusanga abo dushaka, turashaka kujya aho dushaka." Imana nta kundi yabigenza, ni nka kwa kundi umubyeyi nawe nta kundi abigenza, umwana akamukura mu mugongo, akamufasha hasi. Ariko nshuti y'Imana, umwana iyo asitaye cyangwa agakandagira ihwa cyangwa akikubita hasi, nshuti yanjye, akarira, agatabaza umubyeyi, akavuga ngo: "Mama, mama," akarira, umubyeyi kubw'impuhwe nyinshi ahaguruka yiruka, agasiga ibyo yari arimo, akajya gutabara umwana, akamuterura, akamusubiza mu biganza bye, akongera akamuterura, akongera akaguna umujisho w'ingobyi, umuguno w'ingobyi, yarangiza akamusubiza mu mugongo, yarangiza akabembereza, agahendahenda kugira ngo umwana atuze, aruhuke, asinzire. Imana igutegeye amaboko, Imana integeye amaboko, uko niko Imana igutegereje. Hari byinshi byagukuye mu mugongo w'Imana, nshuti y'Imana. Ibyo warebesheje amaso n'ibyo wumvishije byatumye ubwira Imana ngo: "Shyira hasi," byatumye uyibwira ngo: "Ndeka, ndarushye," byatumye uyibwira ngo: "Ndananiwe." Ubivamo, ucika intege, unanirwa gusenga, unanirwa kwiyiriza, unanirwa gusubira mu rusengero, unanirwa kwegera abakozi b'Imana. Ubivamo kubera ko urushye. Imana irangije gushyira hasi. Ariko ndagira ngo muri iri sengesho ryanjye uyu mwanya dutakira Imana, turire nk'uko umwana arira umubyeyi, tuvuge ngo: "Dutabare Data Mana, subiza mu mugongo, subiza mu mugongo, nabuze inzira, subiza mu mugongo, nabuze aho nkandagira, subiza mu mugongo, nta bwenge mfite bwo kwiyobora." Umwana ukiri mu mugongo nta bwenge aba afite bw'amahitamo, nta bwenge aba afite bwo kwiyobora. Uko niko bigenda. Umwana iyo agihekwa ayoborwa n'umubyeyi, umubyeyi amushakira inzira, umubyeyi amumenyera ikimukwiriye. Ariko iyo twavuye mu mugongo turasitara, iyo twavuye mu mugongo tunanirwa kugera iyo tujya, tubura inzira, tukagwa mu binogo, tugahura n'amakuba, tukanyura inzira zitari zo, tukarorongotana, tukabura icyerekezo. icyerekezo. Ariko ndagira ngo, nshuti yanjye, isengesho ryanjye ry'uyu munsi, isengesho ryawe ry'uyu munsi, ubwira Imana ngo: "Mana, subiza mu mugongo." Yaravuze ngo: "Ni jye wabahetse," ngo: "Imvi zanyu zizarinda ziba uruyenzi nkibahetse." Haleluya! Ngo: "Nzakomeza kubaheka, imvi zanyu zizarinda ziba uruyenzi nkibahetse." Ese nshuti yanjye, imvi zawe zamaze kuba uruyenzi, kwavuye mu mugongo w'Imana, none hirya y'umugongo w'Imana urimo urakubitwa, hirya y'umugongo w'Imana nta nzira ubona, hirya y'umugongo w'Imana ntabwo uzi icyo gukora? Ariko ndakugira inama, reka duhindukirire Imana, tugarukire Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo: "Nugaruka nzakugarura." Oh haleluya! Tugiye kubwira Imana ngo: "Mana, ongera ujishe, ongera uguna umuguno. Mana, abana bawe turaze, ongera uguna umuguno, umukobwa wawe ndagarutse. Ongera uguna umuguno, ongera ugune ingobyi, ongera ugune, umuhungu wawe ndagarutse, ongera ugune, ndagarutse. Data wera, ntabwo nabasha kwigezayo, ntabwo nabasha kwikiza." Imana ikwakira, igusubize mu mugongo. Mu mugongo w'Imana ntihaba imbeho, mu mugongo w'Imana ntihaba agahinda. Mu mugongo w'Imana, Imana iragutwikira, ntiwicwa n'izuba. Mu mugongo w'Imana, Imana irakubembereza. Iyo wumva utamerewe neza, wabuze ibitotsi, Imana irakubembereza, ikagusinziriza, ugira amahoro. Imana igusubize mu mugongo. Senga mu izina rya Yesu. Data, mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, Mwami Mana, ijambo ryarambwiye, Data wera, ngo niwe waduhetse tukiri mu nda z'abamama. Inshingano zawe zo kuduheka ntabwo waziretse, ntabwo waziretse, Mwami, ngo uzaduheka, ngo imvi zacu zizarinda ziba uruyenzi ukiduhetse. Byiringiro bizimu, Wera wa Isirayeli we, Mana, tubabarire, twavuye mu mugongo wawe, twabaye nka bwa bwana budashobotse, twabaye nka bwa bwana bw'inkubaganyi. Turakubwira ngo dufashe hasi tugire icyo twikorera, ngo dufashe hasi tugire aho twerekeza. None Mwami wanjye, twaguye mu mahwa, twarakomeretse, twarashonje, dufite agahinda, nta wundi muntu utugirira impuhwe, nta wundi waduheka, nta wundi watwakira mu biganza bye ngo twuhagire, ngo atwambike imyambaro. Turasenze, Mwami Yesu, njye umukobwa wawe, umuhungu wawe uri hano, Mwami w'abami, turagarutse. Ongera ugune, Data we, ongera uduheke, Mwami. Naho twagera tutari mu mugongo wawe, naho twagera, Mwami Yesu, Data wera, barikome, tega umugongo mu izina rya Yesu. Mwami, tukugarutseho, tukugarutseho, Data we. Nshuti y'Imana, garuka, hindukira Imana iteze amaboko. Umwami wateze amaboko musanga arakuruhura. Genda guterura, nshuti yanjye, genda gufate aguterura. Arimo araboha, arimo araguna, araguna ingobyi ngo agusubize mu mugongo. Yagusezeranije kuguheka, imvi zawe zizarinda ziba uruyenzi ataragushyira hasi. Ongera uce bugufi, ugaruke mu biganza bye, yongera guterura, gusubiza mu mugongo. Ntabwo urakura ku buryo atabasha kuguheka. Ashyira, nshuti y'Imana, subira mu mugongo w'Imana, subira mu biganza by'Imana, subira mu maboko y'Imana. Imana ikuyobora aho ishaka, Imana itwerekeza aho ishaka. Mana, ongera utwiyoborere, ongera utugaburire indyo yuzuye, ongera utumenyere ibidukwiriye, ongera udusubize ahakwiriye, ongera utwerekeze mu nzira, mu izina ryawe Yesu. Urakoze kutwakiriye, urakoze kudusubije umugongo, mu izina rya Yesu, amen, amen. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Nshuti yanjye, ukeneye umugongo w'Imana, ukeneye ibiganza by'Imana, ukeneye kongera gusubira mu biganza by'Imana. Imana iguha umugisha. Imana ishimwe ko ari Imana ikiduhetse, ngo niyo yaduhetse tukiri mu nda za ba mama, tukivukira duterura, ngo kandi izakomeza kuduheka, ngo imvi zacu zizagenda ziba uruyenzi ikiduhetse. Ntabwo uragira imyaka yo kuva mu mugongo w'Imana, ntabwo uragira imyaka yo kuva mu biganza by'Imana. Komeza, komeza wizirike mu mugongo w'Imana, witende kuvuga ngo: "Mana, ndakwitendekaho, uranterura, urampeka." Umere nka kakana nyine kitendeka ku mubyeyi kakamwizirikaho, umubyeyi akamubwira ati: "Uretse ndaje ngaho, uranterura, urampeka." Nawe ubuze Imana amahoro, wibwire ngo: "Uranterura." Uranterura, urampeka. Wansezeranije kumpeka, wansezeranije kunterura. Nshuti y'Imana, y'Imana iguhetse ikwambutsa ibigeragezo, y'Imana iguhetse ikwambutsa ibibazo, y'Imana iguhetse iragutsindishiriza, y'Imana iguhetse ntabwo yemera unani gucika intege. Uyitendeke, uvuge ngo: "Mana, ongera umpeke, uranterura." Nanga umwitendekeho, twongere twitendeke ku Mana, wongere witendeke ku Mana. Ntabwo izagusiga, ntizaguhana. Haleluya! Iraguhetse mu mugongo wayo, mwaguhetse mu mugongo wayo, ntizagusiga, ntizaguhana, iraguhetse mu mugongo wayo. Haleluya! Imana yawe ntizagusiga, ntizaguhana, iraguhetse mu mugongo wayo. Imana ibaha umugisha, ndabakunda cyane. Bye bye.